Hello, muraho neza Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, bakunzi ba Jump Real Estate. Uyu munsi rero mbaza ngo mbafitiye iki? Mbafitiye ibibanza byiza biri hano Kanzenze, hafi y'umujyi wa Kigali. Iminota 20 gusa uvuye mu mujyi uba ugeze hano. Ibibanza rero dufite uyu munsi biri ku mafaranga meza makeya, ntabwo bigomba kugucika. Ni ibibanza bifite metero kare 300 kuzamura, kandi bino bibanza biri kuboneka guhera kuri miliyoni 12. Hari kubonekamo n'ibibanza byo muri R1, n'ibibanza bitagomba kugucika. Reba video dufite hano, uriya witegeye umujyi wa Nyamata, hano hafi na kaburimbo. Nk'uko muri kubibona, dufite ibibanza biri gukora kuri kaburimbo n'ibindi bikora kuri ino mihanda yo muri karitsiye ubona bagiye baca. Rero so, bino bibanza rero ni imari zitagomba kugucika, kandi duhamagare cyangwa utwandikire muri message tuze tukwereke zino mari ziri ku isoko zigurisha. Urakoze.